Hari ukuntu umubyeyi aguha izina, umuntu uryumvise ukavuga ati: "Wow!" Maze impaka Kennedy, impaka ziracitse, Gatsinze Mary, intsinzi irabonetse. Ariko tekereza noneho mukurira Ambroise, ni rya zina nkomanga ku muryango ngo urinde wo komanga, bati: "Ndi mukurira." Ti: "Tubwire uri ureke kurira wa mugabo." Ti: "Ndi mukurira, yewe ni mu nkinguri." Ti: "Gabanya kurira, utubwire uri we tugukingurire." Nkakomanga, ati: "Ndi mukurira." Ti: "Nushaka urira amaraso cyangwa urira upfe, ntabwo turi bugukingurire." Kandi aribo bampaye izina ari mu rugo. Noneho Ambroise ryo bahamagara Amboroza. Noneho kuraho iyo za, umpamagare wumve. Wenda iyo ugiye guhamagara Kennedy uvuga Kene, kuraho za, umpamagare wumve. Ambru, Amboro, Mboroza, kiba ari ikibazo gikomeye cyane. Ariko nubwo ndi umunyabibazo, njya nsenga. Mu gitondo nazindutse senga, nasengeraga amarushanwa yanjye, ndetse nkasengera n'Amavubi. Ariko numvishe ijwi rikomeye rimbwira ngo Amavubi kugira ngo abashe kujya atwinga neza birasaba ko aba arimo Bushari. Amavubi atarimo Bushari ntago yatwinga. None Bushari ari ku gasima, Amavubi ari mu kibuga yonyine, biba bigoranye.